Se bana bimeze bite bana? Komanda sha. Ariko bana mubuze. Man. Turanyoheye man. Urabona umuganda. Habaye umuganda none ubu turagenda gute? Ubona harya umunsi ni umuganda man. Ni umuganda. Okay, mbamubwire man. Aha, erega ndakwemera. Abana man. Kamugira inama. Aha. None wowe igira umupfu. Igira umupfu. Yego. None makwigira umupfu mwikorera nako ndije. None mutware nk'umupfu. Ndio ngende ngigemere mujye kugushingura. Oke awapi bana. Urabona umuganda wabaye unyikoreye ngo ugiye kunkingura jewe. Yego man. Urumva niba umuganda wabaye ukanyikorera ugiye kunkingura abantu bari bose bari mu muganda barahita bamfata munkorereho umuganda wo kunkingura urumva nagaruka gute nawe jya mu mpita nkwikorera. Ubwo niba wapfuye oya jya mu nkwikorere niba wapfuye nawe kangugenda inama ya kika sibyo ariko yanayivuyemo jewe ukore wenyine cyangwa nkwikore. Umva nkubwire rero katwegera abanyamahanga. Aha wapi man umukuru w'umudugudu ashobora kuvuga icyongereza nta rurimi atavuga ubusiru wacawe ariko se jya uvana uburezi man wese urajya kuvuga indimi kandi mu Babiloni man nta muntu ukivuga indimi muri iki gihe man none bavuga amaguru twe turumvikana ururimi rwacu dushaka uvanga iringara ikilatini igiswahili ubwo turavuga igihinde cyangwa igisharabi y'ibintu none nje nizaba ngo twengene nawe ujya umenya ko mvuze ibintu ubone tunaseka. Okay ako ndemeye man ako ndemeye none bahita bagira ngo turi abanyamahanga tureke twige bana kuva wabimbwa ujunguje umurizo pe. Umva mubwire. Kuva kera warimbwa nyine. Narawuzunguza. Ndakwemera man. Tugende rero. Simi wari uri kumbwira nkuko nahita nkubwira nti parancharinka pa akanchereka itenge. Parishita arikanchika. Ase hariya hirya isigaye gukoresha umuganda rwose. Hariya si ko bose bashizeho ko hatungana. Kuki mutagiye mu muganda? Ufite ibyangombwa? Ko mutagiye mu muganda? Parishitana campaign. Umva. Paranchira kanchinki. Arinchitampa. Kenshi akakana kisi. Tuvuge ko nta kinyarwanda muzi. Ikinyarwanda. Ntabwo tukizi. Parinchitampa. Icara hasi.